Ese garafre wowe uzajya ubyukira muri game amaherezo ubwo ni ayahe? Iki se cyasha? Ahubwo reka nkubwire. Wowe turabyuka mu gitondo nta handi ujya uhora urabyuka ujya muri phone ngo ni game, ubundi izo game wajya uzi telefone nayikwiramo uko ngana. None se si ukubyukira muri game kwawe wajya uva muri game tugakora ibitureba. Reba nk'ubu nta cyayi nari nanywa sindrage, ubwo se urumva amaherezo ari ayahe? Uvuye muri phone ntabwo byamfasha nawe bikagufasha. Umutesi muzuza n'intego mbwira aya magambo ya Ndumva. Uretse reka nze tubyumvikane kuko ntabwo ibi bintu byavamo. Hanyuma narinje ngo ngumbwire hajya ngo biteye bite. Cyo kubyuka wicaye rega ntabwo byava. Kubyuka nicaye. Kubyuka wicaye nta kintu umaze, ubu se navuga ko tubana umfashe iki? Ubu se wowe ko ubyutse saa 4 z'amanywa wakabyutse ujya gukora ubwoko iki? Nuko nari nzi ko wahishije icyayi. Ari undi uha muri uru rugo si njyewe. Mu gitondo mbyukira mu kazi. Saa 6 mba mvuye mu kazi. Ngasanga nta kintu wakoze, mba nasize ifungu uteka igikoma, mba nasize ibyo kurya ngo nsange uhishije nta kintu uba wakoze, ahubwo ibyo ni kubyuka. Ubundi iki gifoni nacyo kikoshya azana hano. Nicyo kikoshya. Umaze gukura bingana iki ku buryo undenga? Hanyuma reka nkubwire. Iyo ubona mbyukira mu kazi, wowe ukabyuka wicaye hano se urumva amaherezo yaba yaje. Ese burya ubyukira mu kazi? Ahubwo reka nkwereke ikibazo dufitanye cya mbere. Shaka umugore, bitari ibyo ntabwo ngomeza kubana nawe. Ntawe nzashaka. Ntawe nzashaka. Shaka umugore kuko reka nkubwire. Nicyo kintu cyakumaramo ubwo ufite hano hantu muri uru rugo. Ntabwo twabana gutya ngo bivemo. Njyewe ikintu cya mbere mbona. Shaka umugore. Hanyuma se urumva nibitajyamo bizagenda bite? Ntabwo rega twakomeza kubana. Ikintu cya mbere ugomba kumenya mbere na mbere, ntabwo twabana bimeze gutya. Ntabwo nzahaha ibya saa 6 na kumugoroba ngo ujye ubyukira muri game ukina amaherezo si ubwo akaba ya. Niko muko yewe ngo karame ki? Ariko se kukunda kunyita ibyo birimi by'abasitari, wajya uca bugufi. Ega viye nawe ugomba gusirimuka ubusitani. Hari ikintu cyo maze kubona hano. Urugo rwo kwa Habineza ko rutahwa n'abahungu, rujyamo abahungu, ingo zose duturanye ko zigeramo abahungu. Uru rugo ni ukuri rutajya rukikamo abahungu, kandi nawe mbona umaze gushyika igihe cy'abahungu bagatangiye kukurambagiza nawe. Ubwo se navuga ko mbana n'umuntu. Iyo ukinnye game, ubwonko burakora. Bugakora bujya muri game. Oya. Hanyuma bwajya bugakora bujya kuguhahira ibyo urya saa 6 na nijoro. Ese n'uburi muri siporo. Siporo zituma mvunika. Ugiye gukora ingingo zose. Ubunyababyeyi ntabwo yavuyemo kubera kubyukira mu kazi. Nyababyeyi turabyara. Ahaha tuza. Utegereza ko bazaza kugusaba iwanyu wenda ngo uzajye kubyara. Naho rero ibyo reka tubireke. Zana umugore bitari ibyo. Iyo gahunda yo kuzana umugore yihorera. Iki ntabwo mfite gahunda yo kuzana. Ahubwo mva nkubwire. Ntacyo umbwira. Cyokoze mbwira wasanga ari ikintu cyane no kuzana umugore. Reka yenda tubituzemo. Hanze aha ntabwo hasi. Hanze aha ndahazi. Hari hanze ndahazi. Ntabwo mvuga hanze, ndavuga imiryango ya hanze ntabwo izi. Imiryango yo nshobora kuba natayizi. Abo bakobwa babyara n'abo bahungu, ubwo mujye gushaka. Sibyo? Afazari se urashaka nzagende murebera umukobwa mwiza ari wowe? Urinda undebera se n'amaso ngira. Wenda yawe ntabwo abashije kwirebera umukobwa mwiza. Ikibazo cy'umukobwa mwiza. Ikibazo hari ubwo ushobora kubona ari umukobwa mwiza ariko mu muryango wabo ariwe utameze neza. Hanyuma urashaka umukobwa umeze ute mu muryango wabo, aricyo kintu umufashamo mu muryango wabo. Wowe ntabwo ari ngombwa kubishakira, nzabyigura. Impamvu mvuga kubigufashamo rega ntabwo njye twabana uteye gutya ngo bivemo. Ntabwo byavamo. Nuvoma nusenya busavuga ngo umariye iki? Ushaka ko mvoma? Nabura ukambwira ati uyu munsi nazanye amazi. Ariko papa rero ngiye waranyobeye. Nageze ute? Umaze kuncanga. Kugucanga? Kwa kundi ubona abakina amakarita bari wababona. Ndababona hari haruguru se. Ubona ukuntu baba bari gucanga amakarita. Nawe niko umaze kuncanga. Ngwiki? Ariko se muko noneho reka ubwire icyambere umuhungu araza yaba akigera hariya kuri gate ngaho gatangira gufata ibibando akaba yagiye. Uri kunyumva? Ndimo ndakumva. Nagira ngo untumye hariya kuri supermarket nahora n'umuhungu namusuhuza agahita yiruka kubera yuko bazi kugira icyo ugira amahane. Nanjye ngaho ubwo nari nagiye guhaha ndaje nsanze amazi ahari afazari reka wenda nigurire udukwi narebe imfasha unzanire utuzi nanjye ninzana ibyo kurya magere uteka. Bamubwire ntabwo urata. Ubu ngubu urushye kuvoma, urushye kujya guhaha, kandi ngewe imyaka namaze utaravuka ukiri mutoya narabikoraga. Nimba se ubu reka nkubwire nimba warabikoraga nkaba naho nanjye nangiye kubikorera utamfashije buriya ni uko waburaga umufasha. Reka zana umugore urebe ko bidacamo. Umugore? Iyo ndirimbo yawe rero ndayirambiwe. Umva se nkubwire kuva ukomeza umbwira ngo nzane umugore rimwe kabiri gatatu niyo ndirimbo ufite yewe ndagucitse. Abo bahungu bakwa Habineza ejo bundi Eric ntiyaje ndamurora ntiyaje ngaho yagera ku muryango suka mwirukanka. Manza wumva nkubwire n'abandi. Fabrice we byagenze gute? Fabrice umwe wo kwa Rubasha se? Umva njyewe ikintu mbirukanira bari abahungu banywa ibiyobyabwenge kandi bagira ngo batakwangiza. Dore uracyari umukobwa mutoya nawe uracyakeneye iterambere. Nase papa ibiyobyabwenge wowe utanywa? Njye ndakuze. Ariko wigeze uganiraho na nyoko mu gihe cyo namushatsemo ukuntu nari umusore mwiza nari nifashe muko. Ariko se none papa kera ubu ko mwati ukabwati kera rwose njye nari umusore ndimo. Kandi reka nkubwize uko. Oya reka nkubwire pa ahubwo uzi ikintu se maze kubona? Maze kubona yuko ari wowe uzanyirongorera. Yewe mbuze abandi basore kuza hano mu gikari baje kundeba maze kubona yuko ari wowe uzanyirongorera. Ari byo uzagira ute? Uzanyirongorera. Ubwo ayo magambo uvuze aturutse mu kanwa, aturutse mu nda, aturutse mu kwaha. Ayo magambo uvuze uyakuye he muko? Amagambo nkubwiye njye nkurongora uko ngana gutya njyewe. Umva nkubwire pa ndakurambiwe. Ushake uzashaka undi muntu wita umukobwa wawe nanjye uzashaka undi nita papa utamfurira. Ndakurambiwe pe. Yakoze ku bw'ayo magambo. Reka nkubwire uhereye umunsi ndagiye. Uko wazanamvuga. Reka ndagiye sinzagaruka mu rugo rwawe kugeza igihe nzabona umugabo. Ugiye hehe? Ngiye gushaka abagabo. Ngiye mu kandi gace batazi. Tegereza abahungu bazagusanga muri uru rugo numara kugeza igihe cy'imyaka y'ubukurire. Tuzagushingira. Abaza se ni bakeya, abaza ukabirukana nabo ni bakeya. Urumva warakuze. Ndakwiyamye se ukangendeho n'undi munsi wagisanzwe. Cyokora ngiye kuba nkuretseho gatoya ibyo bintu nibishira ndaza kugaruka. Cyokora ikintu ndi buzane ndazana amazi mu bishano yavuga cyane ubanza inyota yakwishe. Njyewe cyonyine ni ukujya unzanira amazi nimwe ariko ntacyo nabwo uzanye amazi. Njyewe imwe ntabwo naziza. Ubwo rero nizere ko ugiye kuzana, ariko ugiye kuzana amazi. Amazi ndaza. Ntabwo nagoma kuba hano njyenyine. Sayi ngwino nkubwire mukobwa wanjye wumva nkubwire. None se dawe wisubiyeho? Umva reka nkubwire ntushaka umugabo cyane. Uramushaka? Ndabushaka. Wese ko washatse mama nanjye nshaka umugabo. Ubu aka kanya wari wahukanye uri umukobwa nyoko yigeze akuganiraho ko yigeze yahukana mu rugo. None ubu sayizi ari he? Sayizi ari he? Ntiyagiye guhaha. Yagiye guhaha. Reka mubaze ku papa. Umubyeyi w'umumama ajya guhaha akamara umwaka 2 3 akiri guhaha. Ngaho reka nkwereka se umugabo ushaka. Nshaka umugabo. Aro Jean Koro tebuka hano vuba. Tebuka nkwereka. Tebuka wiruka. Wari uri aha hafi se? Hagarara. Nenda hano ku muhanda uretseho. Habineza. Aro watebutse nkakwereka hano mu rugo iwanjye ko nkushaka cyane. Tebuka wirukanka. Nase papa. Umva kibaye ni. Umva ikintu nshaka kugira ngo mufashe. Umva ikintu nshaka kugira ngo wait. Ese papa ucashira abagabo nk'abasazi nk'aba habaye. Babake? Babasazi. Aho kunguka iki? Uyu mukobwa mumubwira amagambo meza, ndashakamo umukwe hano mu mundongorere. Bakundongorere. Umva wait mwitonde. Hano ngaha mwese muri abakwe, uri kunyumva? Umukobwa ifate neza. Basazi baho ngaho subira mu nzu. Uyu mukobwa ra uzamutunga. Wowe ntabwo ari wowe babwiye ngo umushake. Mushake. Basubira mu nzu. Reka manze njya gusoma. Reka manze njya gusoma. Nanjye ndabishaka tujyane kuri toilette. Garuka hano wowe. Mutarongora igini ndababujije. Yetwe barajyanye. Iwe bagiye wakigwaje urabona azabaho gute kandi umusore wese uje hano papa mwiruka. Iwe.